mwongeye kwirirwa rero bakunzi ba Junior TV Show. Reka rero mbabwire ko muri aka kanya muri kumwe na Simba. Noneho icyapa tugezeho rero ni iki? Icyapa tugezeho ni icyapa cy'uruziga. Icyapa kibuza ni icyapa cy'uruziga kigizwe n'umuzenguruko w'umutuku, ubuso umweru, ikirango kikaba umukara. Bivuze iki? Icyapa cyose uzabona kiri uruziga gifite umuzenguruko w'umutuku, kiba gifite ubuso bw'umweru, ikirango ari umukara. By'umwihariko icyo kirango cy'umukara kiri mu ruziga gishobora kuba ari 60 cyangwa 70 cyangwa se 80. Biba bivuga ko uwo ari umuvuduko ntarengwa utagomba kureza mu gihe utwaye ikinyabiziga. Ibyo rero byuzuzwa n'iki? Bigaragazwa n'iki? Iyo ubonye icyo cyapa kiriho umuvuduko ntarengwa 60, imbere yaho haba hari kamera nayo isetinze muri 60. Bivuze ngo nugabanya umuvuduko ukagendera mu muvuduko wabugenewe nka 60, iyo kamera ntabwo izagufata. Ariko nturamuka urengeje, byanze bikunze kamera hari izabikureba, izahita igufata bakwandikire. Reka rero ukurikiye Junior TV Show, icyo cyapa gifite uruziga, gifite umuzenguruko w'umutuku, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bw'umweru, mu kirango cy'umukara, cy'umwihariko cyanditsemo umubare umuvuduko ntarengwa, uzacyitondere kubera ko kiba gisetinze imbere yacyo kamera. Iyo ukiviyoye byanze bikunze ya kamera irakwandikira. Urakoze rero kuba wadukurikiye turimo kwigisha iki cyapa. Iki cyapa ni bimwe mu bibuza, kiba kikubuza cyangwa se kikubwira ngo uyu ni umuvuduko ntarengwa utagomba kurenza. Iyo urengeje urabyirengera kandi ugendeyeho kugera mu rugo amahoro. Reka rero ngushimire wowe wakurikiye Junior TV Show, mbi umwihariko wari uri kumwe na Simba mu kiganiro Twigane Umuhanda, dusobanukirwe kurushaho bimwe mu mategeko agenga umuhanda mpuzamahanga. Murakoze, Imana ikomeze kubana namwe.